Bajaye ndaroya. Uyu Perezida Zelensky asesekaye muri Zapolizizia. Ugume hamwe nkubwire noneho ukuntu bimeze ahangaha ageze. Mwibuke ko muri Zapolizizia naho umuriro uri kwaka, ni ukuvuga ngo naho hari y'Abarusiya rwose babahanganye n'ingabo za Ukraine. Uyu mugabo yakoze urugendo rw'ahantu hatatu hose muri bino bice, ni uburyo bwo guca agasuzuguro ndetse no kwiyemera ko Abarusiya bagenda bavuga ko ahantu hose bahafashe bageze gute. Rero Perezida Zelensky we rwose hano abashaka guca agasuzuguro ngo akwereke ko ibice bavuga ko babirimo agenda abitakaramo bimwe na bimwe. Reka nguhere duhere hano muri Zapolizizia. Ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Viri Frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ngo tujyane gatanu kuri gatanu fresh cyane. Niba mwamaze kuhagera, Imana iguhe umugisha wowe mutaramu. Fata inyakira amajwi yawe ntunyeganyege, ugume hamwe noneho tujyane. Niyo linki yitambaze ku baniga bose, abari bo bose n'abataramu bose, uyishyire ku status zawe Facebook, Twitter ndetse na WhatsApp, noneho babashe kujya bakurikirana amakuru yacu, bamenye amakuru y'ukuri ahabarizwa ko nta handi ni kuri Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa. Mubikore vuba, umushyashya dukandire kuri subscribe my friend, givuba cyane noneho ubundi twimanukire nkugezeho amakuru jyewe mba nkuzaniye. Neka twihute cyane tuyinjiremo rwo gutinda. Nguyu Perezida Zelensky asesekaye muri Zapolizizia. Ugume hamwe nkubwire noneho ukuntu bimeze ahangaha ageze. Mwibuke ko muri Zapolizizia naho umuriro uri kwaka, ni ukuvuga ngo naho hari y'Abarusiya rwose babahanganye n'ingabo za Ukraine. Uyu mugabo yakoze urugendo rw'ahantu hatatu hose muri bino bice, ni uburyo bwo guca agasuzuguro ndetse no kwiyemera ko Abarusiya bagenda bavuga ko ahantu hose bahafashe bageze gute. Rero Perezida Zelensky we rwose hano abashaka guca agasuzuguro ngo akwereke ko ibice bavuga ko babirimo agenda abitakaramo bimwe na bimwe. Reka nguhere duhere hano muri Zapolizizia, hanyuma mbanze nkubwire ibyaho ukuntu byari bimeze. Muzamukane nkujyane Rubezine ndetse na Crimena, murabizi aho ngaho, murahazi neza neza, urebye ni no mu marembo y'ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya ahantu baba bari. Reka duhere hano muri Zapolizizia, rwari urugendo uyu mugabo yakoreye hano muri Zapolizizia, noneho yarafite gahunda yo kuza kuhava agakomereza mu kindi mu bindi bice mu mijyi nka Rubezine ndetse na Crimena. Hamaze igihe hariyo harwanirwa cyane n'Abarusiya, bagerageje inshuro nyinshi kureba ukuntu bakwigarurira umujyi wa Rubezine urabananira, ndetse bagerageza no kwigarurira wa Crimena nawo biranga kugeza ubu ngubu. Rero hano Zapolizizia aho yabashije kuza ni hamwe mu bice by'ejo bundi nagiye mbabwira, mu bice bitandukanye bya Zapolizizia harimo nk'igice cyitwa Rayman, noneho ukahava ukajya no mu kindi cyitwa Lostodi na Rayman. Ahangaha rwose niho yari yabashije kuza muri Zapolizizia. Kuva hano yarari ujya nko ku ruganda rwa Zapolizizia, urungu rwa power plant, kugera muri ino mijyi hari birometero 45. Niho Perezida Zelensky yarari agenda ashimira abasirikari ba Ukraine, ari kubona ko rwose babakeye, babagaragara ko nta n'ibibazo byinshi babafite. Kabone hariho na bamwe bagenda basa n'abafite ibibazo, ariko rwose babafite morale. Ndetse Perezida Zelensky ababaza Polizizia yababwiye ati, ndabashimira akazi kenshi mukora, ni ukuri ni byiza cyane, kuko ni kenshi mba ndi kubibazaho, ariko nta kundi mrange mba ndi kugira ngo mbashakire ibirwanisho turebe ukuntu twakwirukana umurusi hano muri Zapolizizia ndetse no ku butaka bwa Ukraine. Ndetse yabahaye rwose yabahaye akanyabugabo, arababwira ati, ndi kumwe namwe 100%, urebye muri video nza kubashiriramo, wareba neza nawe niyo waba utumva ururimi yavugaga
wa Ukraine ushobora guhita wibwira nk'ikintu aba yamubwiye, ariko kubera ko twebwe tuba tubizi byose tubisobanukiwe tuba twabibumviye kugira ngo tubibagezeho. Nibyo urebye yabwiraga abasirikare ababwira ati "Je turi kumwe rwose mushiremo agatege, naho ubundi niba ari ukurwana ko tugomba kurwana." Ntabwo yatinze Zapolizizia, yavuye Zapolizizia yerekera Rubezine. Muri Rubezine habanje gufata nk'amasaha agera nko kuri masaha agera muri 5-6 atari yaba kuhagera, ngira ngo yari akiri kushaka kubanza kumenya neza neza umutekano waho ukuntu umeze. Nyuma nibwo yahise afata icyerekezo, none yahita yinjira mu mujyi wa Rubezine. Naho ubwo yahageraga, naho abasirikare yahasanze nabo yabashimiye ndetse n'abagenda abaha imidari. Ntabwo yari hano muri Zapolizizia gusa, nyuma yaje no kuhava nanone akomereza muri Crimena. Uyu mujyi wa Crimena ndetse n'uyu nguyu wa Rubezine ni imijyi yegeranye cyane, itari na kure cyane na Severodonetsk ndetse na Luhansk. Ni ukuvuga ngo ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya binakomeye biri muri Severodonetsk, ariko iyo urebye Rubezine ndetse na Crimena ni imijyi ijya kwegerana, ku buryo ari nayo mpamvu cyane cyane Abarusiya bakomeje kujya bagaba ibitero hano muri Rubezine ndetse n'ahangaha Crimena, bashaka kugira ngo bahirukane abanya Ukraine, ngo kuko babonaga babangamiwe cyane kuba aho bari muri Severodonetsk na Luhansk, babona baba bari kurebana ndetse n'ingabo z'abanya Ukraine, kandi ibingibi bakumva birababangamiye cyane, ari nayo mpamvu bagerageje kugaba ibitero bihagije byinshi kugira ngo barebe ko bakwisubiza Rubezine na Crimena. Ariko bibi by'ubusa, niba mubyibuka nigeze mbakubita inkuru Crimena bayifashe bayimarana iminsi ibiri Abarusi, ariko abanya Ukraine babakije ikintu cyitwa amasasu n'umuriro utazima, nibwo bahise bavamo bacika birukanka basubira muri Severodonetsk. Kugeza ubwo perezida Zelensky yahageraga, abasirikare bamwakiriye neza cyane, ubona ko bishimye. Gusa muri bino bice abaturage benshi bagiye bahava bahakwepa, bagiye bahava bitewe n'umutekano muke uhari ndetse n'imirwano yagiye haboneka myinshi. Noneho abaturage bari muri ibi bice bagenda bavamo. Bivugwa ko Rubezine yari ituyemo abantu bakabakaba 70,000, hanyuma Crimena ituyemo 35,000. Aba bose bagiye bahava bitewe n'umutekano muke babonaga wari uri muri ino mijyi, ndetse ibisasu ari ibisasu n'imirwano ari myinshi. Bahitamo guhita bavuga bati "Reka tube tuvuyemo hano Habolo, noneho ubutaha nitujya kugaruka tuzagaruke tutarwiyambitse, ubundi tuze turwane imwe y'inkundura." Ngayo nguko rero nizwo rugendo rwa Perezida Zelensky agenda ha ibihembo abasirikare be, ndetse ababwira ati "Mukomere mukomere, nanjye ndi kumwe namwe, ntimugacike kime kuko turi kumwe kandi ndabazirikana muri byose." Ndetse Perezida Zelensky yabwiye aba basirikare bateguza, arababwiye ati "Hari ibitero turimo turapanga bigiye kugabwa muri bino bice, ndetse uko byayimeze kose muzerekana imbaraga kugira ngo twigarurire ibyo bice byacu byose biri hano abanya Abarusiya barimo nka Zapolizizia turayishaka yose, Severodonetsk yose turayishaka, hose ibice barimo Abarusiya turashaka kubyisubiza kandi vuba cyane." Ndetse Perezida Zelensky ntabwo yigeze yibagirwa gushimira cyane abasirikare bose bahagaze muri bino bice, ndetse bakagerageza guhagarara n'ubu batemerera Umurusiya kuba yagera muri bino bice byose barimo. Akomeza avuga ko uko byagenda kose ishimwe ryabo rihari, ubundi motivation nicyo kintu cya mbere. Iyo uri mu rugamba nk'uko nguko ukegera abasirikare ugakomeza ubereka ko muri kumwe, byanze bikunze baragukunda kandi bakabona ko utigeze ubatererana. Yenda bamwe bavuga yuko impamvu Zelensky akora ibi nuko ari nk'umuntu umeze nk'urubyiruko, noneho kandi kenshi ugasanga baramwiyumvamo baba ari abasirikare ndetse n'abandi bantu bose n'urubyiruko n'abamama usanga bamwiyumvamo, bakaba rero ngombwa yuko
banamuhana amahirwe menshi yuko n'umwaka utaha muri 2024 ashobora kuzongera kwiyamamaza ndetse akazongera agatorwa mu buryo butebutse cyane bitewe n'uko ubona ko abanya-Ukraine baracyamukunze. Ikindi cya kabiri, kuba yarahangaye Vladimir Putin n'ubu ngubu akaba yaramunanije gufata ibice yumvaga yifuza, icyo nacyo gikomeza kimuha amanota. Reka tugerageze twihute tusubire mu yandi makuru. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu.